Haleluya, Yesu nashimwe. Ni mwarimu Desire Huye. Nejejwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana muri aka kanya. Reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice ni 6, duhere ku murongo waho wa 11. Ijambo riravuze ngo maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko, agiwe kandi amadirishya y'inzu ye yarakinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 mu munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Imana yacu nishimwe. Ndashaka kuvuga imbaraga zibitse mu isengesho rishima. Abantu benshi bakunda gusenga Imana mu buryo bugiye butandukanye, ariko uyu munsi reka mvuge imbaraga zibitse mu buryo bwo gushima. Imana nishimwe. Iyo usomye ijambo ry'Imana hano, ubona uyu mugabo Daniyeli yari umutware, umwe mu batware 3 b'intebe b'umwami, ariko ngo bagenzi be bamugirira ishyari, bamushakaho igicumuro mu mirimo yakoraga ibwami barabibura. Ngo babona nta wundi buryo bamubona uretse kumutegera ku Mana ye. Bahimba umugambi, bashaka uburyo, ndetse bashaka n'igihano kiremereye. Uburyo bashatse rero bwari uburyo bwo kuvuga ngo ntihazagire undi muntu bagira icyo basaba uretse umwami mu minsi 30. Ntibyagombaga gukunda, kuko Daniyeli we yari azi ko Imana yonyine ari ikwiriye gusengwa no kugira ibyisabwa. Imana nishimwe. Hanyuma bategura n'igihano cy'umuntu uzica iryo tegeko, hanyuma babishyira umwami. Umwami rero yakira iki cyifuzo cy'aba bagabo, yumvaga ari uburyo bamukunze, yumvaga ari uburyo bamwubashye, ngo arabyemeza, ashyiraho ikimenyetso ku itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ritavuguruzwa. Turashimira Imana ko hari ibintu biba bidashobora kuvuguruzwa, ariko mu buryo bwo gusenga bikavuguruzwa. Imana nishimwe, bigata agaciro. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Isomye amagambo ya Daniyeli, usanga ngo Daniyeli nawe yaje kubimenya ko itegeko umwami yari hamije. Abimenye, ijambo ryatubwiye ngo Daniyeli aguma gusenga 3 mu munsi ashima Imana, amadirishya y'inzu ye yerekeye Yerusalemu. Imana nitugirire neza. Tuza kubona muri iki gice cya Daniyeli cya 6 yugumye kugisoma, tubona aba bagabo baza kugenzura Daniyeli, basanga koko arasenga, basanga ntiyubahirije itegeko ry'umwami. Hanyuma bajya kumurega nyine. Umwami abyumvise aza kumenya ko burya bakoze iri tegeko bagambiriye Daniyeli, ngo arababara, ariko anashyiraho umwete ngo amukize. Ubwo kwari ukumubwira bati Daniyeli, ibyo urimo hagarikiraho rwose. Umwami aramwinginga, ariko ngo Daniyeli akomeza gusenga ashima Imana ye. Hanyuma batware bandi baza kubwira umwami bati nyamara hari ikintu ukwiye kwibuka, ko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Biba ngombwa rero ko umwami ategeka ko bajya kuzana Daniyeli, bamushyira mu rwobo rw'intare. Izi ntare ngo bari barazirije ubusa, ku buryo zari zishonje ku rwego rwo hejuru. Imana yacu tugirire neza. Ngo barangije bashyiraho igitare, barahoma. Umwami ashyiraho ikimenyetso cye cy'uko ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Ariko turashimira Imana, igifata imbaraga zidahinduka ikazambura agaciro. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana Data. Daniyeli ngo ageze mu rwobo rw'intare, asanga marayika w'Imana yamutanzemo, ngo yabumbye iminwa y'intare. Imana yacu nishimwe. Nari nshatse kuvuga ngo ibibazo byose waba urimo, ingorane zose waba urimo, senga ushima Imana.
mu gushima Imana habitsemo imbaraga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibibaho byose, mu bibaho byose muhore mushima kuko ari Imana ibashakaho. Nari nshatse kukwibutsa ko mu kibazo cyose uhagazemo uyu munsi, mu ngorane zose urimo, ushobora kuba urwaye, abantu bashobora kuba bakwanze, abantu bashobora kuba bakugambaniye, ibyo wakoraga bishobora kubona bitari kugenda, ushobora kubona Satani yakoze inama, ushobora kubona abadayimoni baguhagurukiye impande zose, ariko ndagira ngo nkubwire ngo hindura uburyo bwo gusenga, senga ushima Imana kuko dusoza iri jambo ubona Daniyeli ngo umwami yarababaye cyane, aragenda ariko ngo araratariye, hanyuma buracya mu gitondo azinduka aza ku rwobo rw'intare, ngo ariko hakaba hari ijambo yari yabwiye Daniyeli, yamubwiye ati Daniyeli mugaragu w'Imana, humura Imana ukorera ishobora kugukiza, nubwo njye ntabishoboye kugukiza kubera amategeko atavuguruzwa, ariko Imana ukorera ishobora kugukiza. Imana yacu nishimwe. Iki ni igihe cyo kwisuzuma ukareba ni iyihe Mana uri gukorera, mbese Imana ukorera we yabasha kugukiza? Bene wanyu bashobora kutagukiza, inshuti n'imiryango n'abakomeye, abo mwiganye, abitwa ko bafite umumaro bashobora kutagira icyo bakumarira, ariko ndagira ngo nkubwire ko kubasenga bahora bashimira Imana, Imana ifite ubundi buryo bwo kubarengera. Imana yacu nishimwe. Imana ifite uburyo yagukiza, Imana ifite uburyo yagutabara mu gihe gisa nk'iki ubona ukomerewe. Imana yacu nihimbazwe. Tubona rero ngo umwami ahamagara Daniyeli mu gitondo ati Daniyeli mugaragu w'Isumba byose, mbese Imana ukorera yabashije kugukiza? Tubona Daniyeli yitabara avuga ngo nabonetse mu maso yawe nta cyaha mfite, no mu maso y'Imana yanjye kandi nta cyaha nari mfite. Sinzi uko ugaragara muri iyi minsi turimo, muri iki gihe cyaguma mu rugo, ntabwo nzi uko uri kugaragara mu maso y'Imana, ariko iki ni igihe cyo kwisuzuma. Sinzi niba Imana yawe wumva hari ishimwe ufite ku mutima, sinzi niba wumva uko Imana iri kukubona byagukiza. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Turashimiye Imana rero, ryari ijambo riri kumfasha nanjye mbafashishije. Imana nibagirire neza. Narishatse kuvuga imbaraga zo gushima Imana ugaragara mu maso yayo nta gicumuro, nubwo haba ari mu bihe bigoye, nubwo haba ari mu bihe bikomeye, ariko Imana ni nziza. Imana ibereye maso abayitegereza. Uwiteka rero nabagirire neza, Uwiteka nabiteho, nabafashe mu gihe cyose urimo. Shima Imana. Tubona rero izi mbaraga zo gushima Imana ngo umwami ategeka yuko bazana aba bagabo bareze Daniyeli, ategeka ko bazana n'abagore babo n'abana babo, bose babashyira mu rwobo rw'intare. Tubona ngo intare zibasamira hejuru, zibakocorana n'amagufa yabo. Icyo nicyo bita imbaraga zishima Imana. Ntukagire amasengesho y'amaganya gusa, ntukagire amasengesho yo kwiheba gusa, ntukagire amasengesho y'amarira gusa, ahubwo iki ni igihe waba uri mu ngorane, waba uri mu bikugoye, ariko hindura uburyo ukora isengesho ryo gushima Imana. Ribitsemo imbaraga, ribitsemo ubushobozi, rwafata abadayimoni, rugafata imbaraga zikurwanya, rikazifatana n'abagore n'abana. Biba bivuze ngo ni imbaraga zororoka. Hari imbaraga zikururuka ku muntu, abantu bakagenda bahererekanya imbaraga mbi bakakuzengereza, ariko ndagira ngo uhindure uburyo, winjire mu buzima bushima Imana, winjire mu masengesho ashima Imana, utitaye mu gihe urimo, utitaye ku byaguhagurukiye. Ongera ushima Imana kuko hari icyo Imana yitegura gukorera mu ishimwe ryawe, kandi uharanire kugaragara mu maso y'Imana utariho igicumuro. Uharanire kugaragara mu maso y'abantu utariho igicumuro, nubwo bakubeshyera, nubwo bakurenganya, nubwo bakugirira ishyari. Ba mu buzima bushima Imana kuko hari icyo Imana yiteguye gukorera mu ishimwe ryawe. Imana nikugirire neza. Data wa twese uri mu ijuru, aba ni abagaragu bawe, ndabasengeye kugira ngo imbabazi n'ubuntu bwawe bibabeho. Ni byinshi bihagurukira umuntu. Hari igihe Satani akoresha inama, hari igihe Mwami Yesu abantu bahaguruka bakoreshejwe na Satani bagahagurukira umuntu,
gatatu, ariko ijambo riravuze ngo Daniyeli aguma gushima Imana ye, kandi muri iryo shimwe ye ryiwe havuyemo imbaraga zikomeye z'Imana, zimubumbira iminwa y'intare kandi zimukura mu rwobo rw'intare, kandi zirangije zimumariraho imbaraga zose zari zamuhagurukiye. Ndagushimiye rero n'ikibi cyawe abana bawe ntubagirire neza, kandi ugume kubafasha mu gihe gisa nk'iki, mu gihe nk'iki gusenga biri gusa n'ibigoranye, ariko Daniyeli yaranditse aravuga ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Turagushimiye Kristo, ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe nugume kugirira neza abana bawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.